Abakimara gushaka abatwite mbese bategereje kuzabyara. Yes, ikintu cya mbere no kubatinyura yuko urwo rugendo n'urugendo rusaba kwihangana. Bisaba kuba hafi ya mugenzi wawe, bigasaba kumwumva. Ikindi kubera ko umwana aba ari gutegurwa, bigasaba gutegura nyine ibintu umwana azakoresha. Ikindi bigasaba no kwinjira muri iyo si mugiye kwinjiramo umwana ugiye kuza. Ikindi mubiharire Imana, musenge, Imana izabikora. Kandi umwana uzaba muzima umubonera mu gukubagana mu tuntu twinshi, abakubita hirya no hino. Rero uwanjye rero umva ngerageza no kumva abantu byabayeho bakubanjirije bakaguha experience. Ikintu cya mbere nzi ni uko ugomba gushaka pampa nyinshi cyane. Wow, komeza. One se urandika 1 2 3 4 entertain. Ikintu cya mbere uyinjira mu isi gushaka pampa cyane. Unyereke wazirangije kuko umwana mutoya aba akeneye pampa. Turi mu gihe cya digital. Okay, vibe. So ikibazo cya mbere daddy. Yego. Liam akunda kunywa iki? Liam uretse kukivuga abanza cyandike kinini ku buryo kamera irayikibona. Kimwe gusa. Kimwe. Agikoze. So twereke. Hi guys, this is JD Family. Yes, guys. Welcome back to JD Family. Yeah. Muko mubibona dufite abatumirwa bacu kuri JD Family. Njyewe nitwa Mama Liam. Hari yerekana bo introducing themselves kuko nabatumirwa banjye. Yes. DJ Done nkaba ndi Papa Liam. Nitwa Soja Liam. Yeah. Wow, that's a great introduction. Twari tubakomeye abantu bose bo kuri JD Family Rwanda badukurikirana umunsi ku munsi, n'abadusengera n'abadukunda, mbese umva we love you back. Kandi mutugaye gutinda ariko mutugaye guhera. Kandi tugarutse no umva umuhungu wanyu Liam yarakuze. Ubu kugira ngo barabibona ko twatangiye JD Family turi babiri. Ariko ubu yes. Grandma Bimo arimo aragukurikira. Musuhuze. Yes, so before we start, mbere yuko dutangira reka babanze baducishiriza akaririmbo niba mugafite like any song cyangwa you know. Yeah, vibe. Yes, vibe. Liam yandirimbo tuvuga ngo turi burende. Nza Gaza Yesu nami yakoze ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya yaneze Gaza Yesu nami yakoze ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya yaneze.
Ufashe mana. Bravo. Wow, thank you so much. Abahanzi bacu mana yanjye. Guys, uyu mwaka JD Family dufite umuvloga mushya. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 4? Umaze kugira imyaka 4? Wow, 4 years. JD Family rero twungutse undi tumirwa mushya. Nyinshi cyane. Nyinshi. Ego ari muri twegere. Yego. So, njyewe hano impamvu tugiye gukora iyi video, tugiye gukora an interesting video iryoshye cyane. Ngiye kubaza papa Liam, tugiye kureba uburyo azi umwana we Liam. Niba muzi cyangwa atamuzi. So ikibazo ngiye kukubaza, ngiye kubaza about Liam. So what? Ngiye kukubaza kuri Liam. Liam nambwira ko ari byo, ndamenya ko ari byo. Ubwo kuntu biragenda. Urastretchinga ari kuboko kwawe, hari akantu guteguriye kagapapuro n'akamaka. Okay. Njya kubifata. Urabifata. Nicyo kizami cyambere. Cyangwa Liam abiguhe exam ya mbere. This is for you. Daddy, hariho numbers. Number 1. Hari ikibazo ndakubaza wowe kugira ngo umenye koko ko ari byo Liam, nawe ndakimubaza ndebe ko ibyo wanditse ari byo Liam ansubize. Nzajya nandika igisubizo hano. Igisubizo cy'ibyo ngubajije. Hanyuma nereke Liam. Oya, wowe uzajya uyereka kamera nanjye, ariko wandika ibintu binini kubyo tubirebe. Noneho Liam, nawe ndakubaza icyo kibazo ndebe ko ari byo. Are you ready? Ariko nanjye ndandika. Wowe uraza kwandika after, sibyo? Okay. Are you ready? Yes. Vibe. Okay, vibe. So ikibazo cya mbere Daddy. Yego. Ego. Liam akunda kunywa iki? Liam uretse kukivuga abanza cyandike kinini ku buryo kamera ikibona. Kimwe gusa. Kimwe. Abikoze. So twereke. Okay. Reka turebe. Mwereke nta kibazo Liam nuzi. Kuka. Okay, buretse Liam kugira ngo tumenye ko yabikoze. Nina batubwire. Liam, banza wumve sibyo? Yego. Hagati ya fanta, hagati y'amazi, hagati y'igikoma, ibyo bintu bitatu. Wowe ukunda kunywa iki? Ariko koka nimbi. Nyine kubera tumibiyoka biza munda. Nyine tubwire wowe ukunda. Grandpa Bimo anywa koka zero. Iriya anywa yo nta kibazo. Ariko kubana nimbi. Hagati y'amazi n'igikoma, ukunda iki kurusha ikindi? Water cyangwa igikoma? Porridge cyangwa water? Water and porridge. Urabikunda byose? Vuga kimwe. Water. Porridge. Kutujijisha Liam. Okay, bwa nyuma tumuhe last chance. Liam, icyo urahitamo ngo ni icyo. Hagati ya water na porridge ukunda iki? Hitamo kimwe. Basubije. Nta kimubajije nawe tureba niba yatsinze. Nawe uratubwira niba yatsinze. Sibyo? Ngo tubwire. Nta kibazo. Ngo tubwire. Porridge. Daddy wasubije gute? Yanditse porridge. Igikoma. Liam akunda igikoma. That's true guys. So Liam akunda igikoma. Arasomeza koko, akunda gusomeza ibintu byose igikoma. Na nijoro arabyuka n'ubu ngubu kuri age yiwe. I want porridge mama. Number 2. Number 2. Yego. Liam akunda kurya iki? Cyandike kwanza. Nakunda kurya. Liam nawe bugitekereza. Think. Ngo. Tekereza ikintu ukunda kurya. Ukunda kurya iki? Hey! Liam. Okay, let's ndamubaza.
impamvu Liam ari guhuzagurika rero impamvu ni ukubera ko afite ibintu byinshi akunda ariko hari kimwe akunda kurusha ikindi. Are you sure? Liam, okay, wowe uri kuvuga mu buryo bwa snacks. Daddy, ntago ndi kubwira snacks. Food apana snacks. Okay. Snacks wanavuze ngo. Food, ikintu nzi Liam akunda cyane reka nyandike. Food. Burger. Okay, nta kibazo. Daddy nayandike. Daddy andika burger. Burger. Iyo ni kuri snacks. Ubwo rero ndi kukubaza food. Hagati Liam ndatamubaza andika vuba vuba umukereza. Attention span yagabanutse. I told you. Okay, great. So Liam, hagati y'ubugari na kawunga ukunda iki? Hagati y'ubugari na kawunga ukunda kurya iki? Kawunga? Ndaduga wacishe Liam akunda kawunga kandi akunda ubugari koko. Akunda ubugari n'isosi irimo Ndabizi I know. Ariko icyo wavuze mbere wavuze kawunga kandi mu by'ukuri ukunda iki? Okay. Liam akunda gucuranga iki? Ikibazo cya gatatu. Liam akunda gucuranga iki? Liam akunda gucuranga iki? Ni byinshi. Oya, uravuga kimwe. Kimwe. Kawe mukopesi. Akuriya. Kakandi ka mbere gahine kugira ngo turebe neza ikimwe wahisemo. Okay. Like that. Liam, nawe ndi kukubaza nyine banza uvuge hagati ya drums na guitar na piano ukunda gucuranga iki? Hagati ya drums na guitar na piano ukunda gucuranga iki? Daddy we yacyanditse icyo ukunda gucuranga nawe kimbwire. Tell me which instrument do you love? Drums? Okay, drums. Daddy wakishe. Daddy yavuze guitar ko yagukopeje nabi. Ukunda byose ahubwo. Ndabizi Liam akunda byose. Ariko ikintu cya mbere yakunze gukora cyane ni guitar. Nyuma aza gukurikizaho drums. Ariko njye navuze yuko ugomba kuba umucuranzi wa byose. Okay, number 4. It's correct. Okay. Okay. Number 4. So, Liam yaba ari umukoleric cyangwa sanguine? Sanguine. Liam, are you choleric or sanguine? Choleric. Because you're choleric. Liam ni uki? Liam avuze iki? Liam ni choleric. Byandike nanone. Waje. Nyabisibe. Okay. Yarikoze. So hagati ya Spider-Man na Kakusi nteri y'amakunda. Spider-Man na Kakusi. Okay. Akunda oya yandike. Nicyo cya nyuma cyo kwandika kiri. Number 5. Inyuma. Liam yandika ahantu yakuze akunda cyane. Yandika hakunda. Liam. You're spoiling the game.
Oh, Liam. Ati nakakuzi. Liam, hagati ya Spiderman na Akakusi nihe ukunda? Wow. Bravo daddy, correct. Yes. Liam impamvu akunda Akakusi yarahageze ahasanga ibyicungo ajya akunda kubona muri cartoon. Mpita nigira. Cyane. So, Number oya, 6. ibyo ngibyo turabireka nateganyije 5 questions ibindi ni ukukubaza. Akakusi twarajyanye. Arajyanye Akakusi. Mwagiye kwicara. Tubona kuri wall tubona Captain America. Uri kumwe na Captain America. Yego. Okay. So, nshaka kubaza ikibazo ntabwo ari byo kwandika, ni byo kuvuga. Yego. Udansubiza short answer. So, urashaka kuzagira abana bangahe? Kuzabyara abana bangahe? Wowe icyo wifuza? So, icyo ni ikibazo gikomeye. Wowe icyo wifuza Imana? Ikibazo gikomeye kandi cyoroshye kuko byose biba ku bushake bw'Imana. Ariko tugendeye ku Bibiliya ivuga ngo tuzabyare twororoke. Aho ngaho ubigenera Imana ntabwo avuga ngo banga. Kuba papa wanjye yabyaye abana 10. Yego. Wanjye yabyaye abana 10. Ngenda cyafite uwa mbere. Kandi turacyakomeza turi muri bisi. So, uvuze bangahe? Ntabwo navuga umubare. You have to mention a number. Ntabwo nameshura kubera ko Imana niyo ibigena. Muhe aba yandika nta kibazo kuko ya Liam nawe araba yandika nawe arandika answers sibyo? So ni ukuvuga ngo wowe Imana ibizagena nabo ngabo. Yego. So iyo Liam yakoze amakosa. Iyo Liam yakoze amakosa. Yego. Wowe ukora iki? Yakoze nk'udufuti tw'abana nyine. So icyambere ntabwo nihutira kumukubita cyangwa se ngo nihutire kwita umugira nabi. Ngerageza kujya muri moment y'uburyo bwo guca bugufi kugira ngo ntamukankamira kuko nabonye ko ukankamiye umwana ari igihe ahamuka. So bigerageza kumwereka yuko yakoze amakosa ariko mu buryo nyine bwa kibyeyi tu kirinda kumukankamira cyangwa se hari ababyeyi bahita batuka umwana ntabwo ari byiza. Ni byiza kugenda dukurikirana n'abandi bantu uburyo hari inyigisho nyinshi ziba zitandukanye uburyo ushobora gufata umwana mu gihe yakoze amakosa. Murakoze cyane. So ni inama nziza ugiriye n'abandi babyeyi bafite abana bafite mu myaka ya Liam cyangwa bakuru bakubagana. Abana bageze muri ino myaka Liam afite imyaka 4 nk'uko yabivuze. Ari gusatira kugira imyaka 5. Nyandika imyaka afite. Hari afite imyaka ingahe? Nyabyandike hariya nawe. That komeza I'm trying to steal his attention. Komeza. So yes, urakoze cyane ubwo niba kakankamira abana babo cyangwa ngo babakubite. Yanditse 4. Wow, bravo. So ni experience ufite Liam akiri akabebe gatoya. So ni akiri uruhinja. Babita n'aba toddlers cyangwa na I think afite amezi mu mezi mbese kuva kubyara umwana no kugera kumurera mbese byari bimeze gute de experience ntoya waragize wenda you know mbese kumurera byari bimeze bite experience mu gihe yaravutse nyine ku kwezi kumwe kuzamura ko kugeza ku mezi kuva tuve mu bitaro. Yes, tubwire nyine akantu ikintu niba navuga experience nziza wagize kugeza nk'igihe yaragejeje mu gihe cyo kugeza wenda let's say 3 months. Wow, it's a 4 nziza cyane. Wow, wandika 1 kugeza kuri 10. 1 kugeza kuri 10. Nta kibazo yirengeje. Yego. Yes. Kugeza ku myaka kugeza ku mezi 3 cyangwa 4. Kuri 10. So icyo navuga experience wenda nagize muri iyo cyo gihe urabona iyo ukiva mu bitaro ari umwana wa mbere
nta kintu ubuzi. Usibye wenda hari inyigisho wenda zimwe na zimwe ugenda usoma mu bitabo cyangwa se ukagenda wumva, icyo gihe ugerageza no kumva abantu byabayeho bakubanjirije bakaguha experience. Ikintu cya mbere nzi ni uko ugomba gushaka pampa nyinshi cyane. Wow, komeza. One se urandika 1 2 3 4 ikintu cya mbere uyinjira mu isi gushaka pampa cyane. Unyereke wazirangije kuko umwana mutoya aba akeneye pampa. Turi mu gihe cya digital, nta byo gukoresha urubindo, gukoresha pampa. Ugomba gushaka pampa cyane. Ikindi nta kuryama, nta kuryama kuko umubyeyi mwicara gutya wandike nta kibazo. Umubyeyi aba akeneye kwitabwaho, aba agifite umunaniro. Ikindi umwana aba avuye ahantu yari ashyushye cyane agiye mu yindi si ikonje ivanze, arararira bigasaba kurara budasinziriye. Muri make n'icyo mu nda kiba kitaraza ariko kiba kiri gusatira kumukarabya, bigasaba kugira ngo ube hafi y'umubyeyi. Teremusi y'igikoma hafi aho ngaho mu yindi si kandi nziza cyane. icyo kintu nacyo mushimiye cyane by the way, kuba waranyitayeho kuri ayo mezi. Imva ntabwo ari iryo gusa, mbere ya hose you are a good supporter. Uri umusupporter mwiza. Ni inshingano. I can imagine abantu badasupport ingona nyine izo ari inshingano, ariko wari kuzifata nk'inshingano. Ariko hari abantu hari abantu bashobora kuba bakwepa, bagakwepa nyine bakavuga mwana wapi, don't stress. Ari impamvu z'akazi, ari impamvu z'akazi, akaba ari kure. Icyo gihe n'umubyeyi nawe icyo gihe arihangana, ariko ari hafi yawe. Ukageze mu gihe cyo kujya mu bitaro kubyara, iyo ni moment mugomba kuba muri kumwe mu gihe nta kindi kintu gituma ajya kure. So rero icyo gihe twari turi kumwe, ngira ngo urabizi. Waramfashije n'ubu uracyamfasha. I thank you. So ni iyihe challenge cyangwa imbogamizi wagize mu kurera Liam mu myaka nk'ibiri kugeza nko kugeza ubu ngubu? Ni tuye challenges zigenda uhura nazo? Challenge, urabona iyo myaka ni imyaka ibisaba kugira ngo wite ku mwana, umwiteho, umuhoze w'ijisho, umurinde abari gukubagana, abari kujya mu tuntu twinshi cyane. Bisaba kugira abagusaba utuntu twinshi cyane, gusaba kugira ngo nawe uri tayari. Ikindi kukubaza utubazo dutandukanye. None se akaba n'igihe avuga ikintu akaguma ashaka kugira ngo gisubiremo. Bisaba patient, bisaba kwihangana. Muri make ni urugendo. Navuga mbumbiye hamwe, bisaba kwihangana ndetse no kubijyamo ubikunze. Iyo ni inama nziza, kuko hari abana benshi bakubagana ukasanga nyine bibaye bibi kurushaho. Undi umwana uzaba muzima umubonera mu gukubagana mu tuntu twinshi, abakubita hirya no hino. Rero uwanjye rero umva ndabizi. So ikindi nakubaza, ese umwana wawe uba ubona azaba iki nakura? Icya mbere nifuza yuko yaba umukozi w'Imana mu buryo bwinshi. Nibyo mpora mwaturiraho, kuzakora ibyo ntigeze ngerwa. Agomba kuba umucuranzi w'ikintu cyitwa inanga zose zibaho ku isi. Ibyo nibyo bintu ngomba kumwaturiraho, kubera ko ndi umuririmbyi, ndi umuhanzi, kandi nifuza ko nawe azaba umuririmbyi aririmbira Imana. Gusa icyo numva namuvugaho ni uko namuhaye Imana kugira ngo uzamuyobore. Wow,
icyo gisubizo cyiza. Imana izamuyobora mu byo iyo ishaka ko kumanifestinga him. So Liam rero azasavinga Imana mu buryo Imana ishaka, ibyo ishaka nde. Okay, so ikindi kibazo kibanziriza icya nyuma ngiye kubaza, ese ni iyihe? Wow, good job. Ikindi kibazo ni ese umwana wawe ni ubuhe bwoba ufite? Fear, ubwoba ufite ku buryo umwana wawe nagira icyo kintu kizakuhangayikisha, naba ikintu wowe utifuzaga kawe cyaguhangayikisha. Si ni ubuhe bwoba nyine wawe ufite kuvuga ngo mpangayikiye umwana izi nzira natazicamo? Mbese ni iyihe fear ufite? oya, nta mpamvu zo guhangayika. Burya umwana iyo ari gukura uba uri kumwe nawe, iyo ageze mu gihe cyo kuba mwatandukana haba hari impamvu zituma nyine agenda, zitari wenda izo gushwana, itari izindi, haba hari impamvu zitandukanye. So ikintu navuga, nta mpamvu zo kuvuga ngo nzaregreta cyangwa ngo zicuza ngo uriya muntu abonye yabaye ikintu. Mu myaka mugenzi aba ndi kumwe nawe nzagerageza kumugayidinga ibintu agomba kuzakora, kandi nk'umubyeyi ugomba kumuba hafi, nkamumenyereza inzira nziza agomba kunyuramo. Nasaza ntabwo zayivamo nk'ijambo ry'Imana uko ritubwira. So icya nyuma ngiye kubaza umwe, ndabaza Liam icya nyuma. Liam, ninde umuntu ukunda ukuyemo dadi na mami? Ni uwuhe muntu wundi ukunda cyane kurusha abandi, cyangwa wumva ukunda cyane, cyangwa umuntu ubona nyine uba wow, this person I like him or her? Ni uwuhe muntu ukunda atari mami na dadi na mami ntabwo barimo, abandi bantu bandi? Shema umukundira iki? Agutiza igare. Nta wundi muntu ukunda? Baba Kabesi bose ntabwo ndamukunda ko yagiye kureba. tugira abo ukunda cyane babiri abo ukunda cyane kurusha abandi? Shema and Eve. Wow, that's nice. That means Liam akunda Shema arangiza igare gusa icyo nzi Liam akunda bose. Okay, so nawe Papa Liam ufite ikibazo cya nyuma, ni ihe nama wagira couple abatimara gushaka abatwite imbere bategereje kuzabyara? Yes, ikintu cya mbere no kubatinyura yuko urwo rugendo n'urugendo rusaba kwihangana, bisaba kuba hafi ya mugenzi wawe, bigasaba kumwumva. Ikindi kubera ko umwana aba ari gutegurwa, bigasaba gutegura nyine ibintu umwana azakoresha. Ikindi bigasaba no kwinjira muri iyo si mugiye kwinjiramo umwana ugiye kuza. Ikindi mubiharire Imana, musenge, Imana izabikora. Wow, murakoze cyane kubw'inama nziza mutugiriye. We are done. Murakoze kuwatchinga our video. Icyanyuma nuko mbashimiye for coming to our YouTube channel. Muzakomeze tubatumira again, please come back. Ikindi bakore subscribe Chris JD Family, kandi ibindi bibazo mwifuza kubabaza mushyire muri comment section. Turakunda cyane. Kandi Liam nagira icyo ababwira cyanyuma cyo kubasezera na Papa Liam, asezera abantu bari kudukurikirana, gira icyo babwira n'abandi followers rero bakunda JD Family. Turabakunda, tungutse umutumirwa mushyashya, ntabwo ari mushya, adufiteho video wakivuga kubera ko abasha kuvuga rero tukaganira. So mwakoze cyane. High five to daddy. Yego. Na high five to mama. Just stay there. Do like this. You want to come? It's okay. Thank you. Mwakoze cyane for watching.
Bye bye. I love you. Yeah. Hey guys, welcome to JD Family. Dukore. Like, comment, share to your friends, and subscribe to JD Family Rwanda. Exactly.